Nongeye kuba ikaze bwe mukomeje gukurikirana W250 Rwanda. Uyu ni wa mwanya wo tureberamo ibintu byinshi dushobora guteka turi mu rugo, waba urwaye cyangwa uri muzima, ifunguro wategurira umwana, umuryango ndetse nawe ubwawe. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ifunguro ushobora kurya ndetse n'umwana wawe akariryaho, cyangwa umwana cyane cyane tuvuga umwana ugitangira kurya udashoboye gukanja, ariko nawe mu gihe cyo ushaka kugabanya ibiro iri funguro warifata. Mbahaye ikaze, nyine nitwa Walter Nzayisenga. Nk'uko rero namaze kubabwira, ibyo turifashisha harimo imboga, imboga za epinari musiko ari nziza cyane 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 ku bintu byerekeranye na potage, harimo seleri, harimo ibijumba bibiri, harimo imboga za karoti, pavuro ndetse n'ibitunguru bimwe by'amababi. Rero nari maze kubibabwira, turakeneramo imboga za epinari, seleri, ibijumba bibiri cyangwa se byabiterwa n'ibifunguro ugiye guteka. Turakeneramo karoti, pavuro na bya bitunguru by'amababi. Ubu rero tukaba tugiye gutangira kubitegura umuceri. Ibitunguru rero urabona ko namanje kubikata, nagiraga ngo bitaba ndende, reka tubanze tubikure kuri cutting board. Ikindi ni ino pavuro, ni ukuyikata bisanzwe uko wayikata kose nta kibazo. Ni ibintu nyine bitagombera kuba ubifiteho ubuhanga bwinshi cyane. Nayo turayikata, ariko turagerageza gukata ntoya kandi zitari na nini cyane, urabona ntabwo ari binini. Niturangiza rero gukata zino pavuro, turahita dukurikizaho gutotora, no gutotorana ya umusore muri komantere nimba natije. Turahita dutotora zino epinari, ni uku nguko bazitotora. Bino biti njyewe ntabwo njya mbiteka, dushyiremo hariya hamwe twashyize bya birungo byacu. Nazitotora rero zose kugeza ubwo zirangiye. Urabona rero ko hasigara kino giti, ntabwo njya ngiteka, ariko habaye hari umuntu uzi ko bagiteka yazambwira akanyigisha. Ubuzima ni ukwiga nyine, ntabwo umuntu yamenya byose. Ikindi ushobora kuba uri kwibaza ngo ese ni iki tugiye guteka, ibintu byose turabiteka ute? Just keep watching, amatsiko agiye gushira mu kanya. Impamvu rero ndi gukata hano hejuru ku mutwe ukabona mise nk'atamo gutya, ni uko hano habakira imboga zoroshye cyane. Niba ubona neza aho urabona ko nta n'igiti kirimo, ariko hano handi mbona igiti ari kinini cyane gikomeye. Epinari rero urabona ko nta nubwo aba ari nyinshi, nubwo wabonaga ari nyinshi urabona ko ari nkeya. Ikiba gikurikiyeho rero ni ugutegura zino karoti, ushaka wazihata cyangwa se ukaba wazogeje neza, urabona ko bikeye. Ntabwo nshaka kuzihata rero, nshaka kwitaho ko nzikata nguko. Ikindi karoti ntabwo ziba zifite igishishwa kinini ku buryo wazihata. Karoti rero uragenda ufatamo ntoya kugira ngo zibe zaza gushyana neza n'ibyo tugiye guteka. Urazikata zose ukazirangiza. Ikindi karoti mujye mukunda kuziteka mu mafunguro yanyu, ni nziza cyane. Bindi twahuye nabyo dutegura, yesi rero kuri sereri, sereri ni iyi ngiyi, ntabwo iyi niyo turi buyikoreshe yose yaba ari nyinshi. Ikindi cyo nakwibutsa ni uko ntabwo ari byiza muri potaje gushyiramo ibirungo mvaruganda cyangwa se gushyiramo amavuta. Turakoresha tuno dutatu gusa, natwe turadukata.
tuno duti dutatu niba ari ubudodo. Yes, urabona ko ntabwo ari nyinshi kandi nta nubwo ari ndakoze. So igisigaye rero ni ugutegura bino bijumba byo turabihata. Usibye ko hari n'abantu bakunda ibijumba bida hasi, so nabyo byashoboka, ariko njye nkunda kubihata. So rero ikijumba nacyo turi buze kugikata kugira ngo nacyo kibe cyashya ku buryo bworoshye. Wagikata uko ushaka, ntabwo ari ngombwa ngo ugikate nk'uko wari ndayagikase, upfa kuba gusa cyabyikase. Iki rero ni cya kindi cya kabiri nacyo twari tumaze kugikata turabigenza nk'uko twagenje icya mbere. Ikindi ubaye ushakira ibintu byinshi wabigira byinshi. Ibi ni sample yo kugira ngo umenye uko ushobora kubikora. Izi rero nk'uko nari maze kubibabwira, mwabonye uko twabiteguye, tugiye kujya guteka potaje yacu cyangwa se biraba bigize potaje yacu, tugende mu gikoni. Nk'uko rero nari maze kubibabwira ni mu gikoni, kuko nzi ntabwo ari ngombwa ngo mbibabwire. Muri ya potaje yacu rero turakeneramo amazi ariko ahagije. Ikiraro gisigaye rero ibi byose nk'uko twabikatiye hamwe byose tugiye kubitekera hamwe byose duhita turishyiramo. Hanyuma ikindi rero nashaka kubabwira, niba ari umwana ugiye gutekera ntabwo ari byiza ngo umwana umuhereze umunyu, ariko niba ari ibyawe cyangwa se ari byo ndi ikindi turi gutegereza bishye tubipfundikira, turategereza iminota mikeya bishyirwe kuko wategura potaje. Ok rero nk'uko nari maze kubibabwira, nyuma y'iminota mikeya cyane ibiryo byacu cyangwa se ifunguro ryacu ryahiye. Nakwereka ukareba uko bimeze. Urabona ko ari ibijumba, karoti na epinari zacu, ibi ni byo twashyizemo byose. Urabona ko byahiye, urabona ko ibijumba byisatura ahanini, kandi ibijumba nibyo byari no gutinda kuba byashya. Ikindi kuri potaje, ndagira ngo urebe neza ko harimo amazi ahagije. Potaje ubundi iba igizwe n'amazi. Tugiye kubiteruraho tubitereke dutegereze bihore, niturangiza tubibureke. Rero nk'uko nari maze kubibabwira, twari twategereje yuko ibyo twatetse bishya. Urabona rero bizahiye, bizanakoze, ntabwo nyine bigishyushye. Impamvu rero yatumye tutahita tubibrendinga ni uko ibiryo bishyushye muri brenda bishobora kwica brenda yawe, nawe ubwo ujya gukora potaje ntukabrendinge ibiryo bishyushye gutegereza bihore. Icyo turakora rero ni iki? Twifashishije mu brenda nk'uko ariyo dukunda gukoresha ibintu byinshi. Tujya dukurikizaho ni ugufata bino biryo byacu barangiza tugashyira muri burenda yawe. Ikindi ntabwo nkunda kwita mbishyiramo byose kuko burenda nyine ishobora kugira ingufu nkeya, ntibi burendinge neza, ntibinoge uko bishaka. Tujya turamanza no tuburendinge. Icyo dukurikizaho ni ukubrendinga nyine bisanzwe. Urabona ko kuko rero ari potaje aba ari ibyo kurya nyine, ubibinoza ku rwego wumva ushaka.
urabona ko rero potage yacu iyanoze kuri uru rwego nyine n'umwana mutoya aba yashobora kwirya iyi rero turabanza tuyarure tushyiremo iya kabiri iyi rero ni ya potage ya kabiri nayo tumaze kuyibrainga tuyimanga nayo ya ya ushobora rero kuba wari ufite ikibazo bwawe si ibijumba biraza kuba bimeze gute ya nizere ko amatsiko yashize ikindi cyo nakubwira ni uko yino potaje iba nyine iranuka cyane urabona ko yamaze ku buryo buhagije na wa mwana w'amezi atandatu ashobora kuyirya rero umuntu akora ibishoboka byose kugira ngo nyine adahomba yose akayikuramo irimo hano Gracias por ver el video.